Nkomeje kuguha ikaze kuri uyu muyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko aho yumvira icyanga cy'amagambo. Icyanga cy'amagambo tugiye kugishakira mu muganura tureba amateka yawo nuko wizihizwaga mu Rwanda rwo hambere ndetse n'ubu uko wizihizwa. Umuganura urawuzi? Wari wawizihiza? Ni iki rero niba uzi umuganura? Waba uwuzi, waba utanawuzi, reka ngusabe utege amatwi ibirebana n'umuganura kuri uyu muyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko. Mbere na mbere ariko reka ngusabe ukore subscribe, ulike, share na comment kugira ngo ibirebana n'umuganura ntihagire uwo bicika rwose. Mwibande cyane kuri like, share na comment kugira ngo nyine bibone uko bigera ku bandi. Ikaze uri kumwe nanjye JDS ariwe Jean Daniel Sindayigaya. Amateka y'umuganura nuko wizihizwaga mu Rwanda. Buri wa gatanu wa mbere w'ukwezi kwa Kanama, Kanama n'ukwezi kwa munani mu mezi ya Kinyarwanda, Abanyarwanda bizihiza umunsi w'umuganura. Abakuze bavuga ko kwizihiza umuhango w'umuganura ari ugusigasira umurage w'u Rwanda bitewe n'uko ukubiyemo indangagaciro z'umuco nyarwanda. Umuganura wo muri uyu mwaka wa 2024 wizihijwe ku itariki ya kabiri Kanama 2024 mu karere ka Kayonza ku rwego rw'igihugu, ukaba wari ufite insanganyamatsiko igira iti umuganura isoko y'ubumwe n'ishingiro ryo kwigira, tuganure dushyigikira gahunda yo kugaburira abana ku ishuri. Reka rero turebe iby'umuganura dukurikije uko byanditswe n'ibinyamakuru hamwe n'ibitangazamakuru binyuranye. Tubere mu mvaho nshya aho bagera bati buri wa gatanu wa mbere w'ukwezi kwa Kanama, Kanama n'ukwezi kwa munani mu mezi ya Kinyarwanda, Abanyarwanda bizihiza umunsi w'umuganura. Abakuze bakavuga ko kwizihiza umuhango w'umuganura ari ugusigasira umurage w'u Rwanda bitewe n'uko ukubiyemo indangagaciro z'umuco nyarwanda. Umuganura wo muri uyu mwaka wa 2024 wizihirijwe mu karere ka Kayonza hari ku wa gatanu tariki ya kabiri Kanama 2024, ukaba wari ufite insanganyamatsiko igira iti umuganura isoko y'ubumwe n'ishingiro ryo kwigira, tuganure dushyigikira gahunda yo kugaburira abana ku ishuri. Imvaho nshya igakomeza igira iti inzira y'umuganura ni imwe mu nzira 18 zari zigize inzira z'ubwiru mu Rwanda mu gihe cy'ingoma ya cyami. Inzira y'umuganura yakorwagamo imihango buri mwaka yari igamije gufasha Abanyarwanda kweza imyaka myinshi igihugu kikagira uburumbuke. N'umuhango waheraga ibwami, umwami agatanga umuganura bagasangira bishimira umusaruro igihugu cyejeje. Abari bawushinzwe bitwaga abiru, wari ufite intego yo kwibutsa Abanyarwanda ko bakwiye kuzirikana ko basangiye igihugu kimwe, umuco umwe n'indangagaciro zimwe. Umuganura wizihizwaga ku mwero w'amasaka by'umwihariko wakorerwaga ku mbuto za Gihanga arizo amasaka, uburo, inzuzi n'isogi. Umunsi mukuru wawo watangiraga muri Kamena ariko kwezi kwa gatandatu mu mezi ya Kinyarwanda, ugasoza muri Nzeri ariko kwezi kwa cyenda mu mezi ya Kinyarwanda kuri ubu ngubu, ugahera ibwami mbere yo gusesekara muri rubanda. Inzira z'ubwiru zarimo iz'ubukungu, iz'umutekano w'igihugu n'inzira zo gukomeza ubwami. Zari zigizwe kandi n'urusobe rw'imihango n'imigenzo bifite amategeko agena uko bikorwa mu bihe runaka. Kuganura kwari ugusubira ku isoko nk'Abanyarwanda, abaturage bakiyibutsa ko bahuje gakondo n'ibyiza byayo Imana yabahaye bakayishimira. Ku rwego rw'igihugu umuganura wayoborwaga n'umwami afatanije n'abanyamihango babugenewe, mu gihe ku rwego rw'umuryango umukuru wawo ariwe wayoboraga iyo mihango yawizihizanyaga n'abawugize bashimira Imana ibyiza yabahaye. Imihango y'ibwami yari yo guhuza Imana n'igihugu, bagahuza ibikorwa by'idini n'imigenzo gakondo hamwe n'imirimo y'ubuhinzi n'ubworozi. Umuganura wizihizwaga ku mwero w'amasaka. Twabonye kandi ko umunsi mukuru w'umuganura waheraga ibwami mbere yo gusesekara muri rubanda. Baganuzaga umwami amata, amasaka n'izindi mbuto nkuru arizo nyine uburo, inzuzi n'isogi, ariko bakongeraho n'ibindi byose byabaga byeze muri icyo gihe. Umwami yafataga umwuko agatangiza umuhango wo kuvugira umutsima rubanda baje kuganura, akawuvuga apfukamye yerekana icyubahiro aha abayobora ndetse n'igihugu. Nyuma y'umuhango wo kuganura hakurikiragaho ibirori by'umuganura byasozwaga n'igitaramo cy'imihigo. Muri ibyo birori umwami yamurikirwaga umusaruro unyuranye w'Abanyarwanda bavuye impande zose z'igihugu, hakaba amarushanwa y'indashyikirwa. Kuri uwo munsi kandi imiryango
nayo yarateranaga maze umutware w'umuryango akayobora imihango n'ibirori byayikurikiraga. Amateka y'umunsi w'umuganura. Umuganura watangiye kwizihizwa mu kinyejana cya 9 waje kugirwa ihame ridakuka mu kinyejana cya 16 ubwo nyine umwami Ruganzu wa kabiri Ndoli yabohoraga u Rwanda rwari rwarigaruriwe nyuma y'amacakubiri yatumye umwami Ndahiro Cyamatare yicwa n'ababisha n'ingoma yarwo Rwoga ikanyagwa n'abanyamahanga. Twabonye ko bari abanyabungu. Umuganura wabanzirizwaga n'icyunamo cya Gicurasi aho abanyarwanda bibukaga urupfu rwa Cyamatare, hagakurikiraho ibirori bya Kamena bishimira ko habonetse umutabazi, noneho bigasozwa no kwizihiza umuganura bashimira Imana ko basubiranye igihugu n'ubumwe bw'abanyarwanda. Cyari ikintu gikomeye bagombaga guhora bazirikana ngo batazongera guteshuka kuri iryo hame shingiro ry'uko bahuje byose: inkomoko imwe, igihugu kimwe, amahame remezo gishingiyeho n'indangagaciro zigize umuco nyarwanda. Iki gitangazamakuru Imvaho Nshya kigakomeza kivuga ko umuganura wambo wa gaciro aho bakoloni bageze mu Rwanda kubera ko intwaro yabo yari amacakubiri bihutiye guca umuco nyarwanda wahuzaga abanyarwanda, bityo baca umuganura wabibutsaga umuco bahuriyeho, ndetse n'umwiru mukuru ushinzwe umuganura Gashamura bamucira i Burundi mu 1925. Umuganura waje kongera kwizihizwa buri mwaka muri za 80, ariko nabwo hagamijwe guha gaciro umusaruro w'ubuhinzi. Huro muri Gakenke niho hategurirwaga umuganura. Hari n'abavuga bati huriro ni huro. Umusozi wa Huro uherereye mu murenge wa Muhondo mu karere ka Gakenke uzwi mu mitegurire y'umuganura. Niho hategurirwaga umuganura, ndetse gihanga ngomijana awutangiza yabikomoye ku bahatuye. Mu kinyejana cya 16 ubwo Ruganzu wa kabiri Ndoli yaraturutse Karagwe muri Tanzania nyuma y'aho igihugu cyari cyarigaruriwe n'abanyoro n'abanyabungo, yifashishije abihuro mu guhimbaraga umuganura. Mu mateka y'u Rwanda ku munsi w'umuganura nibwo umwami yagombaga gusangira na rubanda bishimira umusaruro babaga bagezeho. Uko byagendaga mu muco, ku munsi w'umuganura abasaza bahuriraga hamwe bakaganura, bakanywa amarwa, abakecuru bagateka umutsima n'ibishyimbo, bakagaburira abana bakabaha amata bakanywa. Umuganura uhuza abaturage n'abayobozi bagasabana bishimira umusaruro wagezweho. Nubwo ukomoka mu bihe by'abami, ariko nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu 1994 ntiwari mu minsi yizihizwa cyane mu gihugu. Umuganura wagiraga n'undi mumaro wo kuzirikana umwami nka nyiruburumbuke bakamutura urutete rw'imyaka yeze. Uyu muhango wakomeje gukorwa no mu yindi myaka yakurikiye ubutegetsi bwa cyami, wasigaye ukorwa mu rwego rwo kwishimira umusaruro, abanyarwanda bagahurira mu ngo z'abakungu bagasangira ibyo kurya bakanywa n'inzoga. Uko umuganura wizihizwa ubu. Umuganura ni umuhango ukomeye mu mateka y'u Rwanda rwo hambere, ari nacyo cyatumye Leta y'u Rwanda ihugarura, ndetse ikawushyiriraho itegeko riwuha imbaraga zituma wizihizwa mu gihugu hose. Ni umwanya wo kongera kwibuka iby'abanyarwanda bahuriyeho nk'igihugu, umuco karande, inkomoko n'ibindi. Umuganura ufatwa nk'umunsi ukomeye ku banyarwanda, umunsi wo kwishimira ibyagezweho, kwisuzuma no kureba ibitaragenze neza, guhigira imyaka itaha n'ubusabane bw'abayobozi n'abayoborwa. Uyu munsi wizihizwa hamurikwa bimwe mu bikorwa by'ubuhinzi, ubworozi n'ubukorikori. Kuganura ubu bifite igisobanuro cyo gusangira ku byavuye ku musaruro wejejwe mu gihugu hose. Kwizihiza umuganura byarenze imbibi zo kwita ku musaruro w'ubuhinzi n'ubworozi gusa, ahubwo byanageze mu nzego zireba ubuzima n'iterambere by'abanyarwanda mu kugaragaza urugendo rw'abanyarwanda rwo kwigira no kwibohora nyako. Umuganura wizihizwa hishimirwa umusaruro wagezweho mu nzego zitandukanye zirimo ubuzima, ubukerarugendo, ikoranabuhanga, inganda, uburezi, ubucuruzi n'ibindi. Nguko rero uko Imvaho Nshya ibona amateka y'umuganura n'uko wizihizwaga mu Rwanda. Hanyuma se amavu n'amavuko y'umuganura, umunsi ukomeye mu mateka y'u Rwanda, nk'uko ku rubuga rwa rba.co.rw byanditswe tariki ya 7 mu kwezi kwa 8 mu mwaka w'2020, Nshimiyimana Silas, amavu n'amavuko y'umuganura, Silas Nshimiyimana avuga ko ari ayahe? Mu nkuru ye atangira avuga ko mu gihe buri wa gatanu wa mbere w'ukwezi kwa Kanama abanyarwanda bizihiza umunsi w'umuganura, abakuze bakavuga ko gukomera kuri uyu muhango ari ugusigasira umurage w'u Rwanda, kuko umuganura ukubiyemo indangagaciro zirimo kwishimira umusaruro, gukunda umurimo ndetse n'igihugu. Abanyarwanda hirya no hino mu gihugu mu ngeri zitandukanye bakunze kwishimira kwizihiza
uyu munsi w'umuganura. Inzira y'umuganura ni imwe muri 18 zari zigize inzira z'ubwiru mu Rwanda mu gihe cy'ingoma ya cyami. Inzira z'ubwiru zarimo iz'ubukungu, iz'umutekano w'igihugu n'inzira zo gukomeza ubwami. Zari zigizwe kandi n'urusobe rw'imihango n'imigenzo bifite amategeko agenewe uko bikorwa mu bihe runaka nk'uko bikorwa mu madini y'ubu. Abashinzwe iyo mihango bitwaga abiru. Umusaza w'umunyamateka waganiriye na Nshimiyimana Silasi, uwo musaza yitwa Sanzabaganwa Straton, avuga ko inzira z'ubwiru muri iki gihe zagereranywa n'itegeko nshinga rya Repubulika. Ati inzira z'ubwiru zerekanaga uko igihugu kiyoborwa mu bihe runaka, niba hateye inzara hakaba inzira igihugu kigomba kunyuramo kugira ngo bahangane n'icyo kibazo. Izo nzira nkaba nazigereranya n'itegeko nshinga, naho abiru bari bashinzwe iyo mihango kuri ubu mbona byahuza n'urukiko rw'ikirenga, inteko ishinga amategeko na sena bikajya hamwe kuko ari byo bishyiraho ayo mategeko bikanabishyira mu bikorwa. Inzira y'umuganura yakorwagamo imihango ngarukamwaka igamije gufasha abanyarwanda kweza imyaka myinshi igihugu kikagira uburumbuke. Uyu muhango waheraga ibwami, umwami agatanga umuganura bagasangira bishimira umusaruro igihugu cyejeje. Kuva ku ngoma ya Gihanga Ngomijana kugeza ku ngoma ya Ndahiro cya Matare, inzira y'umuganura mu Rwanda yarakorwaga. Gusa umuganura waje kugira agaciro gakomeye ku ngoma ya Ruganzu wa Kabiri Ndori, ubwo yabundukaga aribyo gutahuka k'umwami, agasanga igihugu kimaze imyaka 11 kitagira umwami nta n'umuganura utangwa. Iyi nkuru yo muri 2020 igakomeza ivuga ko umusaza Muvunanyamba Polinaire, umwe mu bagize inteko zirikana kimwe na bagenzi be, bavuga ko umuganura wongeye guhuza Abanyarwanda nyuma y'iyo myaka. Ati Ruganzu amaze guhuza igihugu yagombaga gushyira imbaraga nyinshi ku birebana n'ubumwe, Abanyarwanda bakongera guhurira ku gihugu kimwe, umwami umwe, umuco umwe. Niyo mpamvu yashyize imbaraga ku muganura kuko ufite ibintu bitatu biwuranga bikomeye birimo ubumwe bw'Abanyarwanda, gukunda igihugu no gukunda umurimo. Naho Sanzabaganwa ati abaturage bakoranyaga imyaka hirya no hino mu gihugu bakayijyana ibwami. Ku munsi w'umuganura umwami agapfukama agafata umwuko akavuga umutsima afatanije n'umuganuza, umwamikazi n'umugabekazi bakarya bakanywa ndetse bakaza kunywa n'inzoga bagatarama, bakaza kuvuga ibigwi by'ibyo bakoze mu gihugu, hakaza kubaho imihigo bakiyemeza ibyo bazakora. Nyuma umwami agafata amasuka akayabahereza akababwira ati mugende muhinge mweze, mwororeze igwire, mubyare mwororoke. Ubwo rero akababahaye umugisha. Umuhango w'umuganura mu Rwanda waje guhagarara ku ngoma ya Musinga, ubwo umwiru gashamura karukangira shyamba wari ushinzwe imihango yawo yacirirwaga i Burundi mu mwaka w'1925. Uyu gashamura karukangira shyamba n'umwe uvugwa mu nsigamigani igira iti yaragashize nka gashamura. Abazungu baje kumurega kuvanga amasaka n'amasakaramentu, bishatse kuvuga ko Abanyarwanda n'umwami wabo Musinga batsimbaraye ku mihango gakondo irimo umuganura w'amasaka, banga kuyoboka yobokamana abazungu bazanye n'ugerageje akabivanga byombi. Kuri iyi ngingo Nsanzabaganwa yagize ati abazungu baraje babonye ubumwe, ubufatanye, ubusabane bw'Abanyarwanda hagati y'abaturage n'abayobozi, baravuga bati ibi ntabwo ari byo, bahera ko birukana umuganuza mukuru witwaga gashamura karukangira shyamba, ndetse bahera ko bakuraho itorero ryatangaga uburere mboneragihugu. Iyi nkuru yo ku rubuga rwa Arabiye akadobo siyo akadomo rwa igasoza igira iti umuganura n'umwe mu mihango gakondo ushobora kunganira gahunda zitandukanye z'ubukerarugendo bushingiye ku muco mu kuzamura ubukungu bw'igihugu no kumurikira Abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga urusobe rw'ibiranga umurage w'u Rwanda, kuko imfatira umuco wa buri shyanga wubakiraho kandi zikawukomerezamo abawusangiye, ari imihango, imigenzo ndetse n'imiziririzo. Mu gihe ho batiki bati uko umuganura wizihizwaga mu mateka y'u Rwanda. Umuganura ufite umwihariko mu mateka y'u Rwanda rwo hambere. Wari umuhango ukomeye kuko wari mu nzira z'ubwiru, ukagira intego yo kwibutsa Abanyarwanda ko bakwiye kuzirikana ko basangiye igihugu kimwe, umuco umwe n'indangagaciro zimwe. Kuva mu muco wa kera no mu mateka y'igihugu, umuganura ni umunsi mukuru ukomeye kandi wubahwa, wahabwaga agaciro gakomeye ibwami no mu muryango nyarwanda muri rusange. Umuganura wari umusaruro wa mbere w'imbuto zahinzwe, wakorerwaga ku mbuto za Gihanga ari z'amasaka, uburo, isogi n'inzuzi. Kuganura kwari ugusubira ku isoko nk'Abanyarwanda, abaturage bakiyibutsa ko bahuje gakondo n'ibyiza byayo Imana yabahaye bakayishimira. Niyo mpamvu bayituraga igitambo mu byo yabahaye bahereye ku mbuto nkuru bejeje.
ku rwego rw'igihugu umuganura wayoborwaga n'umwami yafatanije n'abanyamihango babugenewe mu gihe ku rwego rw'umuryango umukuru wawo yawizihizanyaga n'abawugize bashimira Imana ibyiza yabahaye. Imihango y'ubwami yari yo guhuza Imana n'igihugu, bagahuza ibikorwa by'idini n'imigenzo gakondo hamwe n'imirimo y'ubuhinzi n'ubworozi. Umuganura wizihizwaga ku mwero w'amasaka. Umuganura wavumwe mu Rwanda rwo hambere. Agahugu katasigasira umuco karacika. Nkuko twabibonye, umusozi wa Huru uherereye mu murenge wa Muhondo mu karere ka Gakenke uzwi mu mitegurire y'umuganura. Niho hategurirwaga umuganura ndetse gihangangombe ijana awutangiza bikomoye ku bahatuye. Mu kinyejana cya 16 ubwo Ruganzu wa kabiri Ndori yaraturutse Karagwe k'Abahinda muri Tanzania, nyuma y'aho igihugu cyari cyarigaruriwe n'abanyoro hamwe n'abanyabungo, yifashishije abihuro mu guha imbaraga umuganura. Mu mateka y'u Rwanda, ku munsi w'umuganura nibwo umwami yagombaga gusangira na rubanda bishimira nyine umusaruro wabaga bagezeho. Umuganura wagiraga umumaro wo kuzirikana umwami nka nyuburumbuke, bakamutura urutete rw'imyaka yeze. Uyu muhango wakomeje gukorwa no mu yindi myaka yakurikiye ubutegetsi bwa cyami. Ahantu basubiragamo imihango yose yakorwaga mu gihe cy'umwami, kuko wabaye nk'uhindurirwa inyito n'ibyakorwaga muri we. Wasigaye gukorwa mu rwego rwo kwishimira umusaruro, abanyarwanda bagahurira mu ngo z'abakungu bagasangira ibyo kurya bakanywa n'amayoga. Mu mateka ariko umuhango w'umuganura wigeze guhagarikwa na rezida w'u Rwanda mu 1925. Ubwo nyine bacaga umuganuza mukuru ariwe Gashamura ka Rukangira Shyamba. Umuganura mu isura nshya. Umuganura ni umuhango ukomeye mu mateka y'u Rwanda rwo hambere, ari nacyo cyatumye Leta y'u Rwanda iwugarura ndetse ikawushyiriraho itegeko riwuha imbaraga zituma wizihizwa mu gihugu cyose. Uyu munsi wizihizwa hamurikwa bimwe mu bikorwa by'ubuhinzi, ubworozi n'ubukorikori. Akenshi usozwa n'ibitaramo bibumbiyemo imbyino, imivugo n'indirimbo bishimangira umuco gakondo. Muri iki gihe kandi abatishoboye batekerezwaho bakaremerwa binyuze mu guhabwa ibiribwa no gufashwa kwishyura mituweli, aribwo bwisungane mu kwivuza. Umuganura ufatwa nk'umunsi ukomeye ku Banyarwanda, kuko ari umunsi wo kwishimira ibyagezweho, kwisuzuma no kureba ibitaragenze neza, guhigira imyaka itanu n'ubusabane bw'abayobozi n'abayoborwa. Reka dusoreze muri Kigali Today. Menyahuro igicumbi cy'amateka y'umuganura mu Rwanda. Ihuro mu murenge wa Muhondo mu karere ka Gakenke ni ahantu habumbatiye amateka y'umuganura mu Rwanda, aho ibiribwa byaganuzwaga umwami byose byahingwaga bikanakusanyirizwa muri ako gace, ubundi bakabigemura ibwami. Na amateka yagarutsweho cyane mu muhango wo kwizihiza umunsi w'umuganura ku rwego rw'intara y'Amajyaruguru, ubwo waberaga nyine muri uwo murenge wa Muhondo hari tariki ya 2/2/2019. Ni umuhango werekaniwemo ibimenyetso binyuranye ndangamateka byarangaga umuganura muri ako gace kahoze kitwa Bumbogo, aho imbuto zose zagaruzwaga umwami zaturukaga. Wari umuyobozi w'ako karere icyo gihe yagize ati, abambogo bahano n'abatsobe bo kwa Musana nibo baganuzaga umwami. Imihango y'ibwami ijyanye n'iminsi mikuru y'umuganura ntiyashoboraga gutangira batagezeyo ngo baganuze umwami. Nibo bajyanagayo imbuto nkuru arizo amasaka, uburo, inzuzi n'ibindi. Niyo mpamvu twaje hano ku isoko kugira ngo ayo mateka dukomeze kuyaganiraho atazibagirana. Mu kurushaho kumenya neza amateka anyuranye y'umuganura yaranze ako gace, ikitangazamakuru Kigali Today cyegereye umusaza witwa Mudahinyuka Paulin wemeza ko ayo mateka yayabayemo, asobanura byinshi ku gace kitwa Huro ko mu murenge wa Muhondo mu karere ka Gakenke. Yavuze ko umwami Ruganzu wa kabiri Ndori yageze ahitwa Kayenzi ka Byumba akahatera ibiti birindwi ahiswe biti by'Imana ku mpinga ya Ruganga. Umwami Ruganzu ngo akimara gutera ibyo biti yatereye amaso ihuro, yibuka ko ariho hamuganuzaga, ngo byaramubabaje abonye ko bakeneye imvura ahita ajya ahitwa Ibusigi gushaka abavubyi ngo batange imvura ihuro, anahagira igicumbi cy'ikusanyirizo ry'imbuto zizajya zikoreshwa mu muganura. Umusaza rero Mudahinyuka akavuga ko aho hantu umwami yahakunze atuza imiryango izamufasha kubona imbuto zo kuganura, aribo bitwa Mumbogo, Banyamurasana bitwa Musana, aho bari bashinzwe gukusanya umusaruro wo kohereza ibwami mu muganura. Agira ati, aho hantu ntabwo hakomeje guturwa n'abambogo gusa, umwami yahise ahatuza Musana na Nyamurasa. Bari barohereje imiganura myinshi ibwami, imbuto yaganuzwaga yari yiganjemo amasaka n'uburo. Niyo mpamvu umwami yabahaga ubutaka bunini ngo babibe abone icyo azaganuza mu muganura. Ngo yabahaye kandi n'ibyanya byinshi byo kwagikamo imizinga ngo azabone ubuki bwo gutegura imitsama. Izo ni inzoga z'ubuki.
uwo musaza avuga ko mu mbuto zajyaga ibwami zabaga ziherekejwe n'imitsama n'amata kubera ko inyanza hari kure ngo bahekaga n'ibitenga ibyo n'ibyibo binini byabohwaga mu mikindo n'intarabana mu gihe cy'amezi atandatu ibitenga rero byasukwagamo izo mbuto ubwo babaga bageze ku karubanda mu rugo rw'umwami uwo musaza avuga ko ubwo babaga bitegura kwizihiza umuganura ingoma zajyanwaga imbirima na matovu kwa Mibambwe ya gatatu Sentabyo zikavuzwa bishimira ko yatsinze Mashira ya Sabugabo akigarurira utwo duce tw'Induga ngo nyuma y'ibyishimo bakagaruka ihuru uwo musaza mudahe ukavuga kandi ko muri icyo gihe cyo kwizihiza umuganura ubwo babaga bari mu rugendo rujya ibwami hari aho abagore bahezwaga ubu bakaba babyemerewe kuko basubijwe ijambo uwo musaza akagira ati igitenga n'inkangara bifashishaga bajyana umuganura ibwami byaherekezwaga n'abagabo gusa nta mugore wabaga yemerewe kujya aho bari guherekeza umuganura ariko mu gihe tugezemo murumva ko abagore bagomba kugaragara avuga ko mu mbogo Nyamurasa na Musana aribo baherekezaga umuganura bari kumwe n'abakurambere barimo Rwamungu rwa Gashamura ka Rukangirashyamba rwa Kanyamahuro aho bavaga ihuro bakambuka Nyabarongo bakarara hitwa Ikinyambi mu Nduga bakagera ibwami ku munsi ukurikiyeho ngubwo babaga bageze ibwami bavuzaga umurishyo wo kubambura umwami hanyuma agasohoka mu ngoro ari kumwe n'umugabekazi umwami akicara ku ntebe mu gihe umugabekazi yicaraga ku musambi bakamushyikiriza umuganura bamuzaniye urimo imbuto umutsama n'amata kuko umusaza mudahenyuka bivuga ngo amasaka n'uburo byaravangwaga ahasigaye umuganuza mukuru cyangwa umuhinzi mukuru bamara gusesekaza ya mbuto mu gitenga umwami akagejuru umuganuza mukuru Musana mu mbogo Nyamurasa cyangwa intumwa batumye ibwami mu gihe batabonetse bakamuramutsa ngo bamuramutsaga bagira bati gahorana amashyo n'ingoma Nyagasani umwami w'u Rwanda mvuye mu gihugu cya Bumbogo Musana yampaye umuganura w'imbuto zeze yabibye amasaka abibuburo none aboherereje umuganura agakomeza agira ati kandi yantumye ngo icyanya mwamuhaye kirimo imizinga nayo yatanze umusaruro none akaba aboherereje umutsama ngo mwururutse mu gihe mufungu urimbuto ya Gihanga itunze Abanyarwanda ikindi atakwibagirwa ni ukugira ngo abibutse ko Bumbogo mwamuhaye buri mu gihugu cyanyu cy'u Rwanda ngo umwami yabanzaga gusoma ku mutsama yarangiza agakora muri za mbuto akazinyanyagiza hirya no hino mu gihugu ati imbuto nikwire mu Rwanda ngo icyo gihe abaturage bakishima abana bakaganuza ababyeyi babo hanyuma n'ababyeyi bakagera igihe bahuza abana babo bagashima uwabaye intwari ubundi bakagaya ikigwari umusaza mudahenyuka akavuga kandi ko ihuro ariho havuye umugani wa Kinyarwanda ugira uti ihuriro ni ihuro aho yemeza ko uwo mugani uvuga ku mateka maremare yaranze ako gace k'Ubumbogo amateka avugwamo n'umwami Yuhi wa gatatu maze mpaka uretse amateka ajyanye n'umuganura muri uwo murenge wa Muhondo kandi hari andi mateka y'u Rwanda mu mirenge ikikije ako gace hari ikirenge cya Ruganzu ibiti by'Imana aho Ruganzu wa kabiri Ndori yabaye avuye Karagwe hari kandi n'amavubiro ahavaga amakuru yose y'igihugu ajyanye n'ihinga hakaba n'amateka y'umwami Mibambwe wa gatatu Sentabyo wari utuye imbirima na matovu mu murenge wa Coco uhana imbibi n'umurenge wa Muhondo ngayo rero muri make amateka y'umuganura nuko wizizwaga mu Rwanda dukurikije ibitangazamakuru n'ibinyamakuru bitandukanye byaha mu Rwanda mwakoze kubana nanjye reka mbifurize kugira umunsi mwiza w'umuganura nawe ubutaha ciao ciao.